Ndi Papa Sava. Noheli, no, no, kwisi yo, no, wo, Noheli. Abana, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. No, kwisi yose. Noheli nziza. Deseri. Noheli. Isingizo mw'ijuru. Noheli. Gloria, Gloria. Atu, Dafi, mwiriwe. Atu, mwiriwe. Mwiriwe neza. Noheli nziza. Noheli nziza, bonane, iteka ryo Christmas Day. Ariko Atu, Kutishimye munsi Yezu yatuvukiye. Ariko tumeze Atu, ubu si ibintu biki wankoze? Nohereza umwana wanjye kujya kuvoma, umwana murangisha ahantu hose namubuze, kumbi ngo arahangaha. Twabazi inka y'Amana Nyagasa imigwi ngewe none, ariko nuza yankoreye ibintu uzi ko mu yashyizemo amagufa kuri uriya mugabo, ni ukubera ikibura kandi sinzi ikintu amora. Mwese Atu. Mwebwe se mwungu ishyirahamwe ryanyu ryabazi musi? Yumva twagiye Kukubaza dutanga ngo, 1000. Niba umwana ageze ahangaha, niba mwana mugaburiye, mwakoze, mwamuhaye Noheli, kutamubwiye ngo atatane ayo mazi, nanjye nyakoresha icyo ngomba kuyakoresha. None se Narangisha ahantu hose mbura umwana wanjye, arambwira ngo ariko hatunge. Baba we. Igihe yaziye mumbwira aze dutahe. Mbwira umwana wanjye aze dutahe. Baraca, yewe data, ubwo se Sisi mubwira aze dutahe, azane amazi njye kwitekera. We yaba wihanganye rwose, bagiye kuza mu kanya zari. Mu kanya? Nakaranze abana ngo nibwo. Atu, wiriwe. Mwiriwe neza. Hanyuma se mwebwe Noheli nziza. ngo babashyiremo n'intama di, nabyumvise ayo makuru, ariko se umuntu wabazi inka agashyiramo n'intama? Umva nkubwire, Hatu. Atu, tumbwire umwana. Ndashaka kubaza, umwana wanjye kuki wamutwaye? Eh? Umwana wanjye wamujyanaga he? Ese nawe wari hano? Njyewe umwana namutumye ibirungo hariya kuri botike, ndategereza ndaheba, nabajije ahantu hose. Nanjye baravuga ngo namutumye watungira amazi rega yo wamuzanye. guteka. Ngo nguki? Na hasi biragira byumiye mu isafuriya, ibirayi Ntabwo hasi. byumvikana. Yamwigira ikibazo rwose, nzi ko ari Noheli. Noneho wumva ikibazo, umwana niwe bamutwaye, bamuhaye Noheli, yakoze kumuhereza Noheli, kutabohereje ngo basubire mu rugo batahe ibyo twabatumye kugura no guhaha babi. None se wowe kubera icyo uhereza abana Noheli utanabibwiye n'ababyeyi? Ariko rero murabizi ko hatunyigira umutima mwiza rwose. Ku munsi wa Noheli navuze ni none ubwo bagomba kurya iyi Pasika bakaba Mubwiramo amazi. Ni Noheli, ntabwo ari bakarya Pasika. iyi Noheli n'abandi bana bakishima, bakaririmba mbese. Ngaho wakoze. Kandi Mbwira umwana Muzane rero, aze. nzanira umwana tugende. Ntabwo bara ngiye kubongera ibintu. Amazi yavomye Oya, se ari? muzane. Amazi yavomye yateretse. Amazi se, amazi rega mana, ibintu byose ni abakena bashyize hariya rwose. Batungi, mwiriwe. Mwiriwe ngaho. Noheli nziza ye. Ni ego ko bari ahubwo se, yewe muri aho Marigari? Nese ubundi ibirungo namutumye byo biri? Ibirungo. Uraho, Yego ko tu? muri aho. Nawe uri hano? Noheli Dafi. nziza, Marigari. Yego, gusa uzamuri aho. Marigari. Noheli nziza. Twese. Twese hamwe. Mwebwe se Ni amahoro. byagenda niko ye? Eh. Ubu mwese ishyirahamwe namwe mwari muri twumva twe baduha. Tureka nkubwire, wimperereze. Yego. Nzanira umwana ngende. Ese nawe ahangaha? Ahangaha. Namwe se mwaje gutora abana? Abana bakarisanga. Ngiranya ndi kugaragura, mbwira umwana ndigenda unzanire umunyu. Umwana arategereza ndaheba, domvuye hariya hose nyine mbaza umwana bati Nanjye ni uko. atungiye None amutwaye. se nanjye namutumye ibirungo? Nanjye ni uko. Twashatse ahantu hose batubwira ngo ni Hatungi. Ese atungiye yakoze ishyirahamwe ry'abana hano babaye ku ishuri? Muhumure, mureba ko bariye inyama, imiceri, ahubwo se ukuntu bari gusuragura. Ahubwo se ko Buri ari kanya ndi gukingura urugi, abana bishimye. Atu, wagize neza rero. Ngo babwire. Byaba birihutirwa pe. Yego. Ni ukuri mbisize ku mbabura. Bigiye gushirira. Mereza umwana, Nibaze mpereza bose. umunyu, Yo, tugende. mana we, ese bimurinze kwigora, baraje rwose ni Ariko baraje. Baraje, Utinde iki? duhereze. Wagira ngo Wabahaye Noheli. Ndatetse, namutumye ibirungo, none se njye Nawe ndateka se ryari? njye namutumye umunyu none. Njye namutumye Njye yagiye ibirungo. kumvomera amazi. Ariko rero Akwatu nawe uzagusenyera ingo rero. We, habaye ikosa. Hari Ni ukuri umuceri. wagize neza pe. Umuceri udashya, niba ari uwo muceri, niba ari uwahehe. Marigari, ahubwo nsitse ngo he, numvi ngo nyama zanyu ngo harimo n'ibisebe. Nahereye kuri butike yanjye. Bashyizemo Mama, nta n'ibisebe. mwana mwambonera. Ati, waretse ibyo bintu. Navuze ngo Ko iwacu bari buze kunsura, Niyo. wabwiye umwana akanzanira uwo munyu kuko nkagenda. Wakoze pe, wakoze kwakira abana, ni na byiza. Noheli ni iy'abana, bahaye ikaze undi mwana wavutse, umwami wacu Yesu Kirisito, ariko baduhe dutahe. Ahubwo Ngo nanjye nibaze. nabyumvise kare. Ni ukuri ni abagome gufata igisembe. Nase umuntu wese arya igisembe cy'intama? Hari umuntu urya ihene? Mwihangane. Ati witinda, amasaha Ati yagiye. wakoze. Dore n'ikirere kimeze Kuko nabi. gutebya kwawe kwihorere pe. Wakoze. Abana tugende nuko. Ngo baye tugende. Uzi ko abagabo ubu ngubu bazi ngo abagore bagiye guhisha. Niba nawe wari watangiye guteka. Muraho neza, pasiteri. Marigari. Karame. Uraho? Muraho neza, Noheli nziza. Twese hamwe, ndimba atakibaho. Araho, arashima Imana. Hatu. Nuko yagiye hakurya, hari Uraho. ubukwe buhari. Komera ntuza we, pasite. Ariko wampemukiye, ndaguca amande. Njyewe se kandi? Reka ta, uyu munsi twagize umunsi muyeho, niba agiye kukubwira we. Umunsi mukuru Niyo mpamvu. ugatwara umwuzukuru wanjye, uzi ko umwana atamenyereye ikaritsiye. Ngaho nawe se bagutwariye umwuzukuru? Umwuzukuru yaje kunsura, nashatse nahebye. Ibaza umwana utamenyereye n'ikaritsiye koko. Nyamara abana bose Nyamara, bari ahangaha. dore natwe nibo tuje kureba, pasita. Hasi widukereza. Ariko yahereye ku murongo, afata buri mwana wese Ariko utambutse si wowe mu nturaye muhanda. amasahani ukuntu angana? Urabona ari umwana umwe gusa, babiri, batatu, Bariye, ni benshi. abana. Nanjye haraza nyiragitare aje kureba. Umva, ibyo si bibi wakoze, ibyo si bibi wakoze, ariko rero wahemutse. Buriya ntabwo ukwiye gutwara umwana w'umuntu utamubwiye. Sibyo nari ndimo kukubwira. Dore njye nagiye Abana mutumye ka Noheli. umunyu. Ngaho Umunyu ubu se kandi byashiririye? Niba nawe wapfuye guteka, mwana abirira aho ngaho, njye byumiye mu isafuriya. None se njye ko nabatumye ibirungo? Ibirungo se niba Ibaza ibirungo, amazi, umunyu. Umunyu. Nyamara rero Ubwo se barabirya bose? Se baraza kurya iwawe? Ahubwo se mugira ngo ni nanjye wanabatumiye, ko bagiye bahura n'abana b'iwanjye? Ese ubundi bariye? Bariye. Banavuga. Nari Ko mbabwiye. batavuga, banasinziriye. Yego, bari kuririmba za Noheli. Ahubwo se burya abana banyu baramenya indirimbo za Noheli? Nakiwe karakuzukuru arimo arahogoza nka ba bandi bo mu katuga ngo oh. Ariko nyagasani we. Gabanya amashyengo, gabanya amashyengo, wumve ko bahemukiye Ntukiri abantu, wumve ko bahemukiye Bamenye abantu. kuririmba. Hati waduhaye abana tugataha. Iwabo bagiye kuza kunsura. Niba nawe ndabyo mwana abirira aho ngaho, ariko mariga. Yewe, reka nze, reka. Se njye barabirya ari bibi? Oya, tureke ibyo na dore Oya saje rwose, dutahe. muhumure. Muhereza abana Oya, tugende. reka, umva, reka wose we, mureke wenda barye, ndebe n'akandi kantu ka Noheli. Ariko baraza no kurara. Baragenda. Ariko bararara. Nta n'agafanta banyoye koko. Okay, babwire baze hanze bampe amazi yanjye. Baraje se? Wumva ko batangiye kumva. Ese mva batarimo kurira? Nimu yewe, nimugire vuba. Tungi ni umurwayi. Mugire vuba, mufate Ubusa amazi. yahamagara Wasaga karitsiye nawe yose. wende ko papa Sava bara Sava Sava. Yaburamo se? Reka n'abana ba karitsiye. Gusa hari umwana n'umwe wasigaye. Abana basigaye. Basi hamagara Sava, abwira abandi barumuna be baze. Ariko barimo no kurira. Rero kugira ngo abana, kugira ngo Ubwo n'uwanjye urize hatu. Umva, kugira ngo tutababuza uburenganzira, mureke, kugira ngo tutababuza Oya, tugize uburenganzira. imana, dasiye ndaraje. Abana bakwiye Dasiye, duha abana bacu. Hanabiriwe aha ngaho, wagira ngo baje mu kazi. Danse. Ubu ntushonje? Noheli nziza. Baba we, umva bya bindi ukunda, umva nazizanye ni dodo. Filime bari gukina. Ibintu biba kwa Hatungi, hari ahandi biba? Nabitetse. Umva Dasiye, Aho bwira abana se? basohoke. Uraho? Atumbabarira. Ni ukuri mwagize neza kutwakirira abana, ariko babwira basohoke. Danse, none se ko nta kintu uza ngo nta tubombo se? Nta utu tubombo twa Christmas day, twa Christmas. Hato ni bande baririye aha? Ni abana. Eh? Mwese ntabwo bizi ko hano hari abana bacu tuzi Si wowe gutora abana? watetse? Ibi bariye byavuye heza? Turashize. Izi si za nyama waraye utogosheje n'umuceri muke natetse. Hey. Saka abana bazi kurya, ntabwo n'amagufwa bagiye bayarya neza. Ugize uti inyama? Dasiye, mwidukinira filime rwose. Niba ubwirira umwana ngende n'ubara nta. Hato inyama n'umuceri wanjye. Ese umuceri guha abana? Ko nawe ku munsi mukuru ubwo kandi byakurakaza kuko inyama se ni iki? Ariko nk'ubu ngasanga mwamuhaye isosi irimo amavuta hatunge. Umva Umva, waza nyama wazitanga. Ntabwo arya inyama z'isuku. Ntabwo azirya umwana wanjye, arya inkoko zonyine, inyama zitukura wapi. None se Didasiye ntabwo ariwe watetse bino byo kurya mwabahaye? Nk'umushyitsi. Hatu, ibi biryo nimba wabitanze, abo nawe nabipangiye bararya iki? Abana babihaye mbese nabo kwana? Ako Didasiye nawe. Abo kwanditse nturi kutubona. Mbese ntabwo urimo kutubona aha ngaha twaje gushaka abana bacu? Baduha abana bacu ni kudukina. Wajya ureka nawe, wajya ureka. Ahubwo reka nkubwire Hatungi, umwana wanjye ntajya arya ibiryo birimo sereri. Njyewe Uraka umwuzukuru mwamuhaye namushatse ibiryo namubuze, birimo sereri bandangira ko akagira arahanga reri. atarazi Do n'ikarito. njye nawe ntabwo turi buze kuvaruka. Hatungi yabaterekeye abana inyama zanjye nari mfite n'abashyitsi mu kanya. Didasiye nawe ntukagire ibintu by'uburuka aho ngaho. Gufata abana ku munsi mukuru, ukaba umunsi mukuru ukabatekera bakarya bakanywa, kuko ibyo bigutera ikibazo. Kandi reka mbabwire, Didasiye, Ubwo se abana- None se mwaretse ikinamico murimo wowe n'umugabo wawe. N'iwacu mu rugo Papa abana Sava bacu nahinguka bagombaga hano, kurya. kandi umwana Sava arimo Ntabwo hano. ndi kubyumva. Hatu, wafashe abana bo kwa Kirimbuzi, ufata abana bo kwa Ndimbati, yampaye inka akazakora. Sinabwe ntinaza, sinabwe Byagenze ntinaza. bite? Papa Sava, wiriwe. Papa Sava. Umwana wanjye ariye? Sava ariye? Ngaho nyumvira si Ni karitsiye yose iragira. Umwana ariye? Sava n'uwawe si wamubuze. Mwagize ikibazo. Ariko risishyano, ariko nkubaze, nkuba ntumvugiremo Hatu. Umwana namusize mu rugo, ba maseri baje kumutwara kugira ngo ajye kwiga. Nk'umuhereza. Nyirasengeri hariya ngo yaje ahangaha, uraza gutwara abana, uranyanurira abana n'imyenda Ureka nza gusanga yari ari yanitse inyama hariya. zanjye. Papa Sava. Abana banjye ni ibi bishyimbo. Cururuka rwose. Widusekera Hatu. Bimeze Ubu bite? si urabona Rwose. atabaye. Hatungi, nimba abana bari mu nsoro, abana b'abandi, hanyuma ibyacu dusigaye barimo se tubivuganaho. n'ubumva ko bari Cyane. n'ubumva ko bari kuririmba. Uyu munsi urabizi ni Noheli. Nawe uwawe arimo? Wa mwuzukuru wanjye nari Nanjye nanamubuze. iwanjye arimo. Ariko wowe wamumuha. Umwe w'imbyaro ya kabiri. Reka, reka. Kandi Yagiye n'inyoboza. kugura umunyu. Ariko n'uwo kwa Kirimbuzi. Ariko mwabamuha. Reka, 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 babamuha. Yagiye kugura umwana wanjye. Abana bose bara Bose bari aha ngaha. Inkuru yabaye kimomo, uyashimusa abana ngo arimo ngo Ese ubwo Hatungi Oya nanjye Karitsiye ibyo yose bintu niko nababwiye. Numvise ngo amashyirahamwe ngo bagiye bavanga ngo indagara nako. Ariko indagara nizo bari kukubaza nimba abana Ngo harimo babo. n'aba bashyiramo ibisembesembe by'intama. Njye mbabajwe Ngo harimo n'inyama n'aba zanjye. babaze Turi kukubaza ngo abana barakora icyaha, abana barakora icyaha wabatiye nde? Ariko abana bari hano rwose. Sorera umwana, sora umwana. Basigaje kunywa agafanta amaze kubagaburira. Barayinywa. Ariko se barayinywa. None se iwabo nta Yegora, ubu si urusha ubushobozi kwa Ariko ubu ufite uburenganzira ki bwo guhereza abana Noheli utayibwiye imiryango Uretse yabo? muri salo, ariko uretse kujyamo. Musore abana rero. Ariko se ubundi warushaga ubushobozi Papa Sava? Abana urabashakira iki? Ariko rero ariko Didansi. Inyama zanjye ibiro 2 kwa Papa Sava niho hariyo inka. Yego. Kwa Kirimbuzi ntabwo babaze. Twatugira n'inkoko. Ubaze. Ye. Ko ndeba wikarakasa wowe. Sohora abana Uduhereze b'abandi abana bacu ibintu tugende. tubyisigaraniremo njye nawe, sohora abana b'abandi. None se ndabasohora wa muntu nataza ko agiye kuza kubafotora, nataza kubafotora. Ngo ngwiki? Ninde ubafotora? Ngwiki? Abafotora Hatu? si ibiki? Ngo ngwiki? Wagira ate? Abafotoramo iki? Afotora abana ngo Kugira ngo kubera iki? dufotoreze abana mu biki? Oya, ukuntu gahunda zimeze, hari umushinga we ntabwo twari kumwe ejo bundi, nako ni n'ejo natanga n'ejo bundi. Ubwo ni nimugoroba bya bindi wambwiraga bya radiyo yavugaga iby'imishinga. None se ntibavuze ngo ni umushinga rata ugiye gufasha abana, sibyo? None ubwo njyewe ndagira ngo sibyo rwose pe. Niyo yaguhaye ibi biryo Ariko se? se pasite untije umwana Papa Sava ntawe ubu Ngo nuko ntibabafotora. Wamutiye nde? Banije bakabafotora. Wibutse kubatira None se se waje wabihaye? kubatwara wabatiye? Ngo bakagira bati Ni Ukabamaza iki? Ni umushinga Reka twumve, reka ugiye twumve. kubafotora, sibyo? Ngo ni umushinga ugomba gufasha abana. Ngenda ndagira ngo baze babakubite ipica naberekanye ko barya bameze neza, none mbabwire ko abo bana mbarera. Mu nyungu zanyu. Hanyuma Hanyuma ubimaze mu nyungu iki? zanyu. Hanyuma. Ese sinzaba Hanyuma. bampa amafaranga. Ego ye, abana bacu mbese ni nk'aho babaye ingwate. Ubwo nguze ibishibiro ikintu kiro nka 50 cy'ibirayi nkakuzanira, nkugurira agafuka k'umuceri we pasite. Ubu se urabona ngewe ibirayi Oya, genda, ntabibura. genda. Ntabibura. Ariko se Buriya umva uzi ibintu uri pasite gukina nabyo. Umva pasite, ni bya Uzi ibintu uri bindi gukina nabyo. Umva digidi, uyu nguyu nimugoroba twaraye twumvishe itangazo ry'imishinga imaze byibura imyaka 5 ifasha abana batishoboye. Noneho uyu nibyo yuririyeho. Bavuga ko bazaza bakafasha abo bana bagakomeza icyo gikorwa muri uyu mwaka dutangiye. None uyu yabyuririyeho afata bakwakira imbuzi da yisimbukuruje anekera inyama babaza ihene ibiro 2 kwa Papa Sava nibagaritse ikimasa hariya ntangura ubuzi ko babaze abasi baba bafite amakoko n'ibiki hatu sora abana babandi hanyuma ibyawe uri ikintu kiri kuba aka kanya uri kugongwa n'ikintu cyo kuvuga ngo uri gushakira indonke mu bantu. Ibi bintu ni ugucuruza abantu. Oya gucuruza abana. Jewe urajya kumfotorera abana. Jewe muziki wowe. Ni ugushimuta abana. Sajya kunzanira akaga mu rugo. Buri wese yuko afite umwana we. Bari bamamagaye n'ubundi barambwira. Abana d'abord. Abana basohoke. Tuzanira abana. Muragaburira abana b'abantu. Ntawe mwabasaba. Abana basohoke. Uwanjye yari yesereye akiyarerije. N'abasore ku neza.